Bebe, hano hara abantu bagusuhuza. Jackie nawe ashaka kuyafataho amafuta amashashi. None iki? Ndahuye n'ese. Yes, ashimye shede. Oya nje gufata ku mayi ya kabiri. Umeshe umugisha. Mane gomba. Yes, ashimye dramata muragahora na mata. Nanye gire ngo. Ezene. Ni twacyosumba. Nyamwiza, mucikopo akambara triningi uwo ngo afite shitana afite abazimu uwo ngo abayazanye divorce mu nzu umudamu rara yambaye triningi akambara kora nabo afite abazimu abayazanye divorce abantu bajye bakabwira ngo bikaba byarabaye ubatunurishije nta muntu urwanya inkotanyi ngabe amahoro ndabasuje abakurikiye Big Town TV amahoro y'Imana nabane namwe aho muri mu mande standukanye zisi Imana iba umugisha ko mwemeye gufungura ibiganiro byacu muramenyereye nk'ibisanzwe kuri Big Town TV amazina yanjye muranzi nk'ibisanzwe nitwa Uwase Jacqueline uyu munsi rero ndashaka kuza kubakora ga surprise keza cyane ariko nzi neza yuko muri buze kubyishimira hanyuma ikindi najya ngo ngusabe niba utarakoze subscribe uyikore kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu uyu munsi rero turi Nyamata twasuye Pastor Claude muramuzi ni shuti yanyu murabizi ko muri iminsi yari mariye yararongoye twaje gufata ku mavuta twaje kugira ngo aduheshe umugisha ni shuti yacu ni shuti ya Big Town TV twumvishe inkuru nk'iyo ngiyo murabizi ko ubukwe twarabutashe turavuga ngo reka tunyarukire Inyamata tujye kureba umugeni rero turi mu rugo kwa Claude nkuko mubibona baduhaye ikaze nuko mbanje kujya ku Rwanda gato kugira ngo tubanze dutangire ikiganiro mbanze kubamenyesha ahantu ndi rero ni karibu dutangirane ikiganiro cyacu twazanye na Mama Denise muramuzi muramubona Mama Denise mu mahirwe ya kabiri yego Jackie yes ashimwe n'umuntu inyenyeri yawe igihora yake nawe mukanye ndayisengera yake abatubona kuri Big Town uyu mudamu nta mugabo afite abagabo bafite yerekwa musoro ufite yerekwa umugabo ufite yerekwa bari tambutse oya bari tambutse cyangwa bari reka amavuta amashasha amavuta abagendi bashasha ngo kuba ngo mukanye ndagusenga yego turakwishimiye pastor murakoze cyane urakoze kuduha ikaze Mama Denise nawe turi kumwe sinzi niba uyu nguhu rero uyu yitwa Mama Denise yewe n'abantu muri shike acuriza muri shike ni umudamu w'urukundo ni mushiki wanjye ni gashiki kanjye kangaka muri Kristo Yesu nukuri kandi ndamwishimira cyane mwese ndashimira ko yampaye bashiki wanjye beza b'inzobe basa neza Jackie we igerekwa ufite igerekwa uri Canada uri Australia uri muri America ku isi yose no mu Rwanda upfa ko ufite gahunda atari parapara ufite gahunda do utoki mururiye Pastor turagusuye kwa ngo tuje n'umutwe gusa murakoze cyane twaje tutu yatureze nabibonye rwose mpamagara abahugusha tukuzaniye amata nabibonye na ntuzanya amata kugira ngo ubashe kubona imbaraga ariko naga ari yonyine akaragafuka amata tuzaniye amata tuzaniye ibyo kurya kose muzanyemo nayirahari na kofi irimo yego oya kofi shona no kugutambutswa kuri mobile man ukazisha kwingira iyo kurya yego dushobora gukora bagitse asigaye Baktise nago agomba kuzarega mu bintu byose none natwe tugomba kumwereka yuko turi mu kazi kose kandi uyu mwaka dufite akazi gakomeye kandi kenshi murakoze cyane tubahaye ikaze umugisha w'Imana ubane namwe turanezerewe Jackie kuko ntiwabonetse wari urwaye nari ndwaye Mama Denise yari yagiye gushyingurira ubavu narabyumvise kandi ndavuga ngo uwiteka abakomeze nawe ndagusengera ngo Imana igukize ngira kuzasura numara koroherwa none dore naje amen Denise ngira kuzasura umwanya n'uyu nguyu amen twabashimiye rero Imana ibamugisha mu byukuri rero Nyamata yanyira ryoshye nayo ikuzi kuri ni heza afite klima nziza reka tubanze dutambutse no mata turabakiriye ariko
kuridore ako mande ni kwabazaniye amata amata ayo amata amata mu muco ntaga ari bibiri Claude rero madamu ari hehe madamu seka taba muri kamera nti zange kagiye ni mbagiye muri kamera umugore n'abanye ntaba muri kamera ariko agomba kutwakira mu rugo akadusuza ariko arabakira ntabwo bakira kuri kamera ni kamera ni mu katinga arabasuhuza bakira ariko kuri kamera ntabwo byemewe oya ntago twa wose abanyarwanda babwirwa n'iki ko twageze mu rugo rurimo umudamu na inwera ngira ngo naya mata no amata icyavuze kansubanire cy'amatavuze eh baje gusura cy'amatavuze mu muntu umuruka kansubanire kukire kintu cy'amata pastor no mukozi w'Imana kandi amata ni umugisha twazanye umugisha w'amata yego uru rugo ruzahora na mata ruzahora na inka ruzahora rwakiriza abantu amata nanjye nicyo iyerekwa Imana mpishuriye iyerekwa ry'amata amata mbese ni ikintu kiza cyane muzahorane amata mu rugo rwanyu amata ku ruhimbi muzahore mu cyunda amata muzahore mbese izanyu ntizikagire gute ntizigateke zizahora zikamwa buri gihe eh nicyo nanjye nicyo Imana mpishuriye iyerekwa ry'amata nicyo rivuze nanjye reka ngusubize ngo urakabyara ubyaje inka amena urakajya muri Amerika uragatubwira amata wundi yose witeka guha umugisha amena amena ntakabure umugabo mwiza Amen. Amen. Rero mabuja reka musa oya simabuja ni madamu my wife my baby mutuze neza kumubera kwakirire amahirwe ya kabiri yawe yazane rero hano hari abantu bagusuhuza Jackie nawe ashaka kuyafataho amafuta y'amashashi Achia kupiga picha mkiwa. Ewa, mufite umugore mwiza. Nukuri nikaze mu muryango. Warakoze nukuri kwemera Claude. Amen. Kabyesi ya kabiri. Imana ibe umugisha. Amen. Nukuri warakoze cyane. Amen. Ntago uzasonza, ntago uzakorwa n'isoni, uzaho rumeze neza. Amen. I'm going to go to the house. Imana ishimwe karongere ngo hobere. Amen. Murakoze cyane. Imana iguhe umugisha. Ni karibu kandi. Mpanga ebyiri zita ziza mu izina rya Yesu. Impanga. Zita ziza mu izina rya Yesu. Impanga ebyiri. Turazakirira. Cyese igomba kubyara impanga ebyiri. Ubu rero tugiye mu nzu. Mutfashe mutwaye muteruzi. Hakabaraga. Kabana baze babiterure. Hanyuma ndabona abantu bakeneye ikiganiro. Nikagiye maze bahe ikiganiro, wowe ntiwemere kuza ku kiganiro. Tugiye dutuye kwicara kwa. Genda ucunde. Ego murakoze. Niko hari amafu kabisa araryoshye. Turakwishimiye. Uri ahantu heza. Amen. Asante sana.
Nyamata ni heza cyane pe. Nyamata ni heza cyane. Yego. Nyamata ni heza cyane. Hanyuma se bimeze gute? Eh Nyamata uyu munsi dufite numugoroba wo kwibohora. Ahubwo abantu bose ariko se ku kigano kidahita kijyaho ngo babimenye bahita bizinya Nyamata kwimwera no kwiselebura kwimwera gafanta. Nukuri. Eh hari hirya dufite harano hari tente. So harano hari tete bateguye rero tuza ku guhurira duselebure nimugoroba twishimira intsinzi ko abanyarwanda twibohoye turashimira Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame nyakubahwa turashimira ingabo za z'u Rwanda zahoze ari za RPF ubwo ni RDF y'umunsi turashimira abanyarwanda bose muri rusange bagize uruhare kugira ngo u Rwanda ruboneke rubohorwe rero kubwo iyo mpamvu reka dushimire abanyarwanda bose muri rusange bagize igitekerezo cyo kugira ngo u Rwanda ku itariki nk'iyi ya kane umunsi nk'uyu igihe nk'icyo umwaka nk'uyu ingaruka mwaka kugira ngo tujye duhora twibuka nakuzaniye mama Denise mu mahirwe ya kabiri mama Denise rero iyo kwibohora kutabaho ntabwo yari kuva Kongo ngo atahe iwabo amen nukuri ubu ngubu uyu munsi wa none mama Denise iyo uyu munsi ugeze ashimira ingabo za RPF nukuri pe mushumba turakwishimiye cyane muri Nyamata watwakiriye neza murakoze cyane muri Nyamata hanyuma nagira ngo nkubaze ikibazo cy'amatsiko mbariza n'abantu badukurikiye ntabwo turi bugutinze ariko nihuse cyane nashakaga kukubaza ku bijyanye n'amavuta mashya uyu munsi wa none ikirere cy'amavuta mashya ukitwayemo gute ikirere cy'amavuta mashya igitabo cy'abaheburayi ibice 13 zit haravuga ngo kurongorana kubahwe na bose kandi uburiri bw'abarongoranye bwe kugira ikikwanduza yego yandi magambo ubukwe bwubahwe n'abantu bose nibyo rero muri aka kanya urabibona ko nambaye impeta ntabwo iyi impeta najyaga nyamara iyi impeta nambitswe n'umukunzi wanjye Imakire umugore mwiza Imana yanyihereye umugore unkunda umugore unkunda akankundira umuryango Imana imuhe umugisha akankundira abana banjye Imana ishimwe so umudamu nk'uwo rero simfite uko namugereranya ni igisubizo nari ntegereje mu nyuma y'imyaka 10 ikabakaba kandi ndashimira mama Denise wanyinjije mu mavuta yo kwizera kandi atari kureka dusengera ijambo ryitwa amahirwe ya kabiri amen Imana ishimwe mama Denise rero mara ndi mu biganza byiza Imana ishimwe nanye muraza kwiyanyinjije so yanyifurizaga gushaka uyu mudamu yari ahari nari ntarashyira itariki ngo mbyumve ko birimo neza ukuntu utarabyizera cyane ariko yari ahari naramubwiye aki aca hirya yicisha hirya ariko nkamusengera nkajya mu mazi ngasenga nkavuga mani maka ndashaka mu izina rya Yesu Haleluya Imana yageza no kugira abashakira ndavuga nti mama Denise reka twe guhatiriza Imana ifite PS cyese kabisa igihe cy'Imana bizakunda igihe cy'Imana iyo cyageze ibidashoboka bira Pastor suku kwinjira ko reka nkubaze kano kantu igitekerezo cyo kuza gutura Nyamata cyaje gute igitekerezo cyo kuza gutura Nyamata kuko hitaruye Kigali Nyamata ndahubatse Nyamata ndahubatse Nyamata niho numva ngomba gutura byiteka so rero Nyamata kibuga cy'indege dore ngo iki hano hakurya mpuzamahanga kigiye kuzura kigeze muri 70% nyakwa Perezida wa Repubulika yarabisobanuye ejo ari muri Katari nuvuga ngo ikanombe hazasigara kizasigara ari ikibuga cy'umutekano ariko impuzamahanga za Rwanda ya za Ethiopia oya niko byubakitse ubu hano aba minisitiri batuye muri Bugesera ba generali bajya gukorera i Kigali baturutse i Nyamata rero ni muri ubwo buryo abanyamakuru benshi b'abastari bo abastari hafi ya bose batuye ba ati bose bubatse hano muri Bugesera batuye Kigali ariko bubatse Bugesera bafite ibibanza hano Bugesera n'abandi ntashaka kwamamaza sinaje kwamamaza cyakoze urugendo TV narwo rwaguze muri Bugesera kamana w'urugendo TV uzetaje kamana w'urugendo TV yujuje hano mu Bugesera irakazi namuntu bunaye umukameramani witwa Kwizera Claude ndabona basa kabisa umuntu nawe mbona basa cyane iki ni cyerekezo cy'abastari ba Bagiti rero niyo mpamvu twa naje gutura hano i Bugesera kandi Bugesera buri munsi we ntujye ubona nazazira ziva ngo buri mugo kitondo na nimugoroba ziba zivuga ngo mwegere ku ruhande mushyire imodoka ku ruhande hagira izihita izo nazo rero zibarizwa hano i Bugesera yego numvise hari ababyumva numva ufite uri kuvanga ibiryo bigiye gushya ntabwo ushaka kugutinza ntabwo nkutinza pe indi minota nk'ibiri ngira kandi kantu kamwe nkubaza njye ku ruhande rwanjye ndakwemera kuko ndanagukunda nashyira
ndanabizi ko imana yakwakije rwose ntu bibona se mbere wambajije ngo ni umwumva ne ndya kugira igihe ngo icyayi mu gitondo sinajyaga nkinywa ndara nambaye ubusa ndi muri kampanya y'abarabamba ubusa urumva muri kampanya y'abarabamba ubusa ndaga ndara nambaye ubusigaye ndara na kabisa ubundi umugabo urara yambaye mu cikopo akambara triningi uwo ngo afite shitana afite abazimo uwo ngo abayazanye divorce mu nzu umudamu urara yambaye triningi akambara kora nabo bafite abazimo abayazanye divorce so urumva heri cyo gihe ni umunezero mbese iyo hageze muri cyaje cyo guhimbaza imana magore wanje ndagukunda mugabo wanje uri mwiza ayiwe mugabo wanje uri mugore wanje icyaje cyo guhimbaza imana ibyo byo rusase ni gahunda nyemerera rero ngusaba kantu kamwe muri cyaje ahubwo ndakwifuriza kugira ndakwifuriza umuntu imana guha umuntu uzaje guhimbaza ni ukuri nawe amavuta amashasha mu amavuta y'ubugeni mashasha nawe nyemerera nkubaze kantu kantu turimo tugana ku musozo w'ikiganiro nyemerera nkubaze kantu kantu ndabizi neza kutabura icyo ugenera abagukurikiye ku bakunzi bawe n'abakurwanya ntagushobora kuba ikintu ubagenera ariko ndaya ngo duhere kuri aka kantu wenda unyemerera ugira ubutumwa ugenera abantu bose bakurwanyije bavuga ko ibintu bitazaba bikaba byarabaye ubatunurishije reka ugira ikintu ugenera abakunzi bawe Claude icyambere abarwanyije abarwanyije ubukwe bwanjye barushijwe n'ubusa baravuze barashakuje kandi bwarabaye bwarabaye bafasha abantu babajyana ku ruhande ngo ntimujye mu bukwe bwa Claude barababwira ngo hari ngo Claude ngo arimo ararwana n'umwana ntimujyeyo ntimujyeyo isura yanyu itagaragara nabi kandi barabeshyaga ntabwo biri hari icya kabiri bagerageje kubwira abantu ngo nibantwerere bakurwanye ariko reka mbabwire nta muntu urwanya inkotanyi ngo abe amahoro kirazira kurwanya inkotanyi Claude ndi inyenzi ndi inkotanyi rero kurwanya inkotanyi burimo urarwanya ubusa hari umugabo witwa Ntambara Saturday yaravuze ati gye wumvugaho nabi abakandagiye abatangiye kunyura mu bunyerere rero abo bose banyuze mu bunyerere nanjye kandi ubunyerere bwarabanyereranye ahubwo iyo uvuga nabi Claude ubuni muri imanurira hasi uri muri ishakire urwobo rwishimo ariko iyo umuvuga neza uburi muri azamura amavuta uzamuka uzamuka imana ikuzamura mu ntera so ni muri ubwo buryo rero abo reka mbabwire ngo ndabababariye Claude wa kera wo muri shusho y'igihe wa kera yarajyanye na cyagishye muri aka kanya Claude ni mushyashya Claude utanga imbabazi abamvuze nabi abamvuze neza ni muhabwa umugisha mwese imana ibahe umugisha ariko buri muntu wese imana imuhe umugisha ikurikije uhwanye n'ibyo yakoze abantwerereye muhabwa umugisha ndashimira Potre Mignone Kabera Alice uramuzi muramuza Potre uramuzi nuko umugore mwiza cyane yamuza nkubise surprise kuri telefone we Apostle ndagushimiye nuko imana imuhe umugisha Apostle Mignone Kabera ndashimira Bishop Brigitte ndashimira Pastor Mutesemi Prudasieni ndashimira Kamana w'urugendo TV ndashimira Sandrina w'Agasaro TV ndashimira hari benshi ndashimira batandukanye ariko by'umwe ariko ndashimira umwa Potre wo muri Australia yitwa Mary Jose Zawadi nzana guhuza nawe n'umwana w'iwanyu arizari wa huko Kongo Imana ishimwe kabisa muri Australia mubwire ngo ndamwakiriye mu izina rya Yesu ndi connecte guhura nawe ndashimira Dr. Habineza ari muri America ndashimira Pastor Kanyabigega Silas ndashimira umu Pastor witwa Tugirimana Francois Xavier muri Arizona abo bose ndashimira umudamu uri mu bubiri gisimuvuga izina ndashimira ni benshi nashimira ndashimira umudamu witwa Mutoni Diana ari muri America abo bose ndabashimira ni benshi nashimira ndashimira nabandi rero hano mu Rwanda babayobozi mu nzego z'umutekano zitandukanye ntabwo ushaka kuvuga amazina kubera umutekano w'akazi abo ndabashimira sinabura gushimira na nyakwa meya wacu mutabazi rishari wa kareka Bugesera abo twashimira ni benshi ndashimira abantu bamwe muri uyu mugi wa Nyamata abagabo n'abadamu batandukanye barigizi ndashimira umuyobozi w'akarere ka Ngoma na vice mayor w'akarere ka Ngoma amapambano si ya Kinyiridande Imana ibaho umugisha hari benshi nashimira ndashimira executive w'umurenge wa Kimisagara Karitsa Soveri umva sinashimira ni benshi twashimira rero Imana ibaho umugisha abo bose batwifurije ibyiza iyo wifurije ibyiza mugenzi wawe buke nawe bikugeraho abatwifurije ibyiza bose batashye ubukwe ndashimira Jenny n'umugabo we Bertara babastari
Amen. Kunaki wajibu kuwashimira. Imani wa umugisha pe. Imani wa umugisha ndashimira Dokteri Reverend Kanoni Rutayisire. Imani wa umugisha. Abo ni abantu bahagaranye nanjye. Imani wa umugisha. Kandi yari mu gihugu cya Kenya mu giterane Rutayisire ariko support yiwe yangezeho narayibonye. Reka mvuge ngo rero Imani wa umugisha Dokteri Kanoni Rutayisire haba umugisha. Ngushimire Denise. Ndashoje. Ni benshi nabo twakibuka amazina yabo. Denise Imani guha umugisha. Amen. Kunyifuriza amahirwe ya kabiri. Denise yarambwiye ati twebwe tureme company yitwa amahirwe ya kabiri. Tuyisengere bo twizere. Ariko sinabuga ko mfite imakiri. Ndavuga nti reka tujyane mu mavuta yo kwizera nta kibazo. Rero ndamushimira. Kusubizamo imbaraga. Muri zo mbaraga rwasubizagamo mudamu wamubonye nabonye mwiza cyane mukazana mukazana wanje mugore w'umutima bibira vuga ngo umugore w'umutima wese yubaka urugo ariko umupfu wa rusenya akibona bibiri kongera kavuga ngo ubonye umugore mwiza abonye ikintu kiza akababonye ahawe umugisha hawe n'uwiteka bibiri kongera kavuga ngo urugo n'amatungo umuntu abiragwa n'ababyeyi ariko umugore witonda umuhabwa n'uwiteka rero muri aka kanya ndashimira Imana nkayishimira n'umugore mwiza yampaye umugore w'icyerekezo n'umugore mwiza umugore ufite ubwenge umugore ufite ubumenyi so simfite byinshi byo kumuvugaho ibyo navuga byose ni ugushima gusa ubwo nashima nkazagera mu cyumba nkagenda aho roho hose ndamushimira umugore wanjye uko yanyemeye nk'inshuti ye anyemera nk'umugabo we ndamushimira n'umuryango wa kumutse. Amen. Urakoze cyane. Nyemerera noneho ngira ikintu. Nyereka Denise agira akantu gato akubwira nk'umuntu twazanye twere kwiharira ijambo. Kuri murakoze. Njyanye no gushima. Ndashima Imana n'ukuri atabaye Claude. Ubu Claude twari tuzi imbere busiko ameze. Nawe nyarahindutse iminkanyari yaragiye yabaye umusore yabaye umwana muto n'ukuri Imana ishimwe ndayishimiye. Ndayishimiye kubgawe ko ngiye gusubiza wongeye kuba umuntu. Ndayishimiye atari perezida w'Uburundi. Nukuri Imana ndagushimye kubga Claude wongeye kumuha agaciro wongeye kumugira umugabo twicaye iwewe ni heza nukuri ndashima Imana. Imana ishimwe. Ndashima Imana nukuri mbikuye ku mutima ibyumve. Claude nukuri ugiye kukomera. Urakoze cyane. Ugiye kumu pastor wawe undi w'ijambo wawe undi w'ukuri. Abagusenya bagiye gusenyuka. Basenyuke. Abagusenya abakwifuriza ibyiza nkuko babivuze nabo bazagira ibyiza ibyo banyifurije byose Imana ibakubire inshuriza ibyiza ijambo ry'Imana ndavuga ngo uri mu ruhande rwacu mu bisho bacu yabandi Imana yabaye mu ruhande rwawe kandi yarabigaragaje pe ahubwo irindi jambo yego migano 8:17 baravuga ngo nkunda bankunda kandi abashakana umwete bazambona Imana ikunda abayikunda abayishakana umwete barayibona nanjye rero nkwiye gukunda abankunda abo batankunda nibiguma riri byabo Imana ishimwe rero turashima Imana ko amahirwe ya kabiri warayizeye nuko ntago ari umunyedini Claude njyewe nshima Imana ko utari umunyedini wemera ubutumwa bwe ntago ari umunyedini abanyedini baramusenya we ntaje kubasenya akabihorera Claude yarahindutse kuri amahirwe ya kabiri wagiyemo ni meza pe amahirwe ya kabiri umeze neza uratoshe irira ibere mu mahumbezi amen amen nuko nta kinini navuga no gusenga Imana igumye gushyigikire no gusenga reka noneho dusenga Imana dusoze Imana ikugukire Mana ya Aburahamu na Isaka na Isiraheli uri Imana y'urukundo uri Imana ibera hose icyarimwe Mwami Imana twarakubonye twabonye ukoko kwawe twakubonye ugendagenda twakubonye mu mirimo n'ibitangaza ibinyetso n'ibitangaza byakoretse tubireba muri aka kanya mu munsi nk'uyu igihe nk'iki tugushimiye iyo neza yawe tugushimiye uburyo watugarutseho uratwiyereka data twese twongeye kugusaba ngo tugarukeho ubundi bushyashya tugarukeho kurusha mbere udukoreshe kurusha mbere utuvugishe kurusha mbere utwiyereke kurusha mbere utugendeshe kurusha mbere utuvugiremo kurusha mbere uduhe ubuhanuzi kurusha mbere ibimenyetso n'ibitangaza biboneka kurusha mbere dusengeye data twese uyu buri muntu wese udukurikiranye kuri Big Town TV dusabiye umugisha Big Town TV mwami Imana uyihe icyerekezo gishya uyihe uruvugiro rushya uyihe abatumirwa bashya mwami Imana abafite kuyubaka kandi data twese bakayizamura mu bitekerezo no mu bikorwa abo turabasengeye tubasabiye umugisha nsabiye umugisha Denise mama Denise nsabiye umugisha Jacqueline Jackie umugire neza mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga uyu wese udukurikiranye abatwifuriza ibyiza ari kubaha ibyiza abatwifuriza gusanyuka abo basanyuke kurusha mbere mwami Imana nimumva bakeneye kwihana no kwicunuza mwami Imana wongere bubake basaba imbabazi kuko bayikanye kandi bicumuje tubasabiye umugisha nabo Mana abagaruka reka bagarukane nawe abatagaruka data twese batwifuriza ibiri abo mwami Imana bereke ko witwa Imana ishoboye byose kugira ngo umunsi umwe bazamamaze ishimwe yuko wabahamagaye turabasenge tubasabiye imbabazi kuko mwami Imana bo
bavuga nk'abantu bakavuga nk'abanyabyaha bakavuga nk'abakora ibyaha bakavuga nk'abatifuza ibyiza ariko twe twifurije ibyiza urakoze Kristo kubyumva no kubikora dusabye umugisha twizeye ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye amen imana iguhe umugisha amen imana ibane namwe turabakunda Shalom. Nakose gukurikira Big Town TV nkuko mubibona twasuye Claude tugize umugisha ko atwakiriye murabyumva ko ari gukomeza avuga ngo arashonje kandi rega natwe turashonje pastor agariho shonje gusa Imana iba umugisha rwo kubana natwe niba utarakora subscribe twagira ngo twongere tugushishikarize kuyikora kugira ngo ubone ibiganiro byacu murakoze cyane ciao ciao naho buta bye bye